Shyira fimbo, ntuva aho uri wa gatafari. Down, do it now. Shyira imbunda hasi nonaha. Okay, easy. Gake gake. Easy, easy. Shyira hasi, baramufashe na FBI iri kuza hano, Baros. What the hell are you doing? Urakora iki hano? The people who ordered you Abantu bagutegetse ngo unyice. know who they are. Uzi abo ari bo? Ntabwo mbazi. I killed you because if I had, I wouldn't. Iyabaga narakwishe mbere, buno se kuba ndi mu bibazo. Umwana wanjye uzahari. You since the day you were right. Icyo nzi cyo nuko bambwiye ngo njye gucunga, batangiye kugucunga kuva umunsi wa mbere winjirira i Madrid, winjirira muri gereza. Supposed to keep an eye on you. Njye bampaye akazi ko kugucunga. Babysit a child killer. Nahindutse nk'aho mbaye umuyaya uwo wo gucunga umuntu ngo wishe umwana we muri gereza. Uno musiriviye niyo magambo atangiye kumubwira, ati njye ntabwo rwose nzi ibintu byinshi kuri weho, ati icyo nzi cyo nuko umunsi wa mbere winjira muri gereza uje gufungwa, bahise bampa akazi ngo njye ngucunga amanywa nijoro. And your goddamn sister-in-law shows up. Shyira mu kazi kawe, kirangije kiza kugusura muri gereza, kizanye ifoto, bahita bambwira ngo noneho nkwice. I am just doing what they're telling me Bamenye ko umwana wanjye noneho amenye ko ari muzima. to do. How do you contact them? None se ubahamagara ute? Nkoresha kariya gatelefone iyo mvugana n'abo bantu. Uyu nawe ntabwo abazi, ni agatelefone tumwe duto tudakururwa. Can't do that. I can't. Bahamagare, sinshobora. My family. Mfite kurinda famille yanjye. Do this, please. Listen, Zino ufite kubikora. you could help Wamfasha my son. kubona umwana wanjye. You have no idea the reach these people have. Bano bantu we ntabwo ubazi. Burroughs. Nta nubwo wakabaye waje hano, bano bantu ntaho batagera. Urebe, yumvishe isasu, yumvishe isasu, he, yumvishe isasu.